kubasuhuza. Amahoro y'Imana bari namwe ibihe byose. Muri iyi camunsi tugiye gusenga, nitumara gusenga Imana twumve ijambo ry'Imana cyangwa se tuganire ku by'uyu mugabo Yesu adufashe. Imana y'amahoro, Imana ishoboye byose, Imana ifite imbaraga, Imana iri hejuru ya byose, Imana yitwa ndiho, Imana yahozeho, waturinze wana natwe wenda ubwoko bwawe. Ntabwo byari ngombwa ko twaba turi guhemuka mu kabazima, ariko kubw'urukundo rwawe n'impuhwe zawe waturinze shyirwa hejuru. Muri aya masaha tugiye kwiga ijambo ryawe, tugiye kuganira ku byawe, tugire neza, twambike imbaraga, amaraso ya Yesu atugaragareho, utwike ibyaha n'umugayo w'ibyaha byose watubonyeho. Ndakwiragije ubane nanjye, ungire neza. Abagiye kumvira ijambo nabo wambike imbaraga, tugire neza mu izina rya Yesu, amen. Yesu ashimwe. Tugiye kuganira ijambo ryiza rijya rinezeza cyane, nawe rikunezeze muri aya masaha. Tugiye kujya mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice, turasoma umurongo wa 4, turasoma ibice 4 umurongo wa 4. Aragira hati, yiyumvamo ko akwiriye kunyura i Samariya. Amen. Ndashaka ko aba ari uyu murongo tuganiraho, cyangwa se ari iki gice gito tuganiraho. Ijambo ry'Imana muri Yohana ibice 4 umurongo wa 4 aratubwiye ngo Yesu yiyumvamo ko akwiriye kunyura i Samariya. Abyiyumvamo we, yumva bimujemo, yumva ni ngombwa, yumva birakwiriye yuko akwiriye kunyura i Samariya. Ngo yari matembera niko ijambo ritubwira, ari magenda agera ahantu maze yiyumvamo ko akwiriye kunyura ku mudugudu witwa i Samariya. Umudugudu witwa i Samariya abyiyumvishemo arahanyura. Nusoma ibice byose ugasoma neza, uzasanga Yesu hari ibintu yasobanuye Samariya, uzasanga Yesu hari ibintu yakoze, uzasanga Yesu hari ibintu yarangijeyo, uzasanga hari ibintu bitari bisobanuye se yasobanuyeyo, uzasanga hari abatarahanaga amazi bari kuyahana kuko yahageze. Mbese bishatse kuvuga ngo kuko yiyumvishemo ko akwiriye kunyura i Samariya, nta kabuza agomba gukorayo icyo yagambiriye gukora. Hari impamvu itumye bimuzamo, hari ikimuteye kuhanyura, hari igiteye gutuma Yesu yumvamo ko akwiriye kunyura i Samariya. Haleluya. Noneho je kukubwira ngo icyo gihe yiyumvishemo ko akwiriye kunyura i Samariya, we huru kureba video, we nkurikiranye David, tekereza wumve mu mutima wawe ko ari wowe ko akwiriye kunyura mu byawe. Yesu anyure mu byawe, Yesu anyure mu kazi kawe, Yesu anyure mu mubiri wawe, Yesu anyure mu mutima wawe. Yiyumvemo ko akwiriye kuhanyura, niyiyumvamo ko akwiriye kuhanyura, ararangiza ibitarangiye. Amen. Ararangiza ibyo utacikaga yuko byarangira. Yesu nagera mu kazi kawe araguha gukundwa. Yesu nayitegereza ubushomeri bwawe araguha icyo gukora. Yesu niyitegereza ko hari ibigucanze, hari ibikunaniye, hari ibikugoye, hari ibikuruhije, hari ibitumye utajyama ngo usinzire, akiyumvamo ko ibyo byose akwiriye kubikemura, nta kabuza Yesu agomba kubikemura. Nje kukubwira ngo mbese yabyiyumvishemo, ntabwo ari David wabimubwiye, nta nubwo ari undi wabimubwiye, ahubwo yiyumvishemo ko akwiriye kugutabara, yiyumvishemo ko akwiriye kugira neza, yiyumvishemo ko akwiriye kuguha amafaranga, yiyumvishemo ko akwiriye kubabarira ibyaha byawe, yiyumvishemo ko akwiriye kugarura ibyawe byanyazwe. Mbese Yesu yiyumvishemo. Nimba Yesu rero yiyumvishemo, nta kabuza akwiriye kugukorera, nta kabuza akwiriye kuguha kugubwa neza, nta kabuza akwiriye kugarura ibyawe byanyazwe. Muri wowe njya nkunda kubwira abantu ngo utifitiye icyizere, ngo ubanze kwigirira icyizere, wiyumvemo ko ushoboye, wiyumvemo ko Yesu ari umugabo, wiyumve ibyo byiyumvemo. Njya nkunda kubwira abantu ngo ubundi ntabwo byakunda, ariko iyo wiyumvisemo ko ukigirira icyizere muri wowe, ukiyumvamo ko Yesu yavugana nawe, ukiyumvamo ko Imana yakugirira neza, ukiyumvamo ko bishobotse, ukiyumvamo ukayifata nk'inyembaraga nayiza nk'inyembaraga, ukayifata nk'inyantege nke nayiza nk'inyantege nke. Gira icyifuzo cyo gufata Imana nk'inyambaraga, ugira icyifuzo cyo gufata Imana nk'ishoboye, shoboye byose. Ngo na hanyuma yazera irakora. Video merutse kuba niko yitwa ngo na hanyuma yazera igire gute, irakora. Nta hanyuma yazera ubundi imbere y'Imana, mu maso y'abantu byageze kuri zero.
ku Mana haba hakiriho rimwe, kuri 0 bitarahagera. Haleluya. Gira icyifuzo cyo kumva yuko Yesu yarangiza ibyawe. Gira icyifuzo cyo kumva yuko Imana ishoboye. Reka mbabwire kano kantu mu gahe gatoya. Ubundi wowe ubwawe utaratera intambwe yo kuvuga ngo nkwiriye, utaratera intambwe yo kumva ko ukwiriye muri wowe, ntabwo David ninjye uzaza kuyiguteresha. Mfite kukubwira iyi video, wowe utari ukayireba ntiwiyumvemo, ntugire ibyo byiringiro ngo wowe wumve ko ushoboye, wumve ko uri umunyembaraga, wumve ko nawe Imana yakubona, wumve ko Imana yakugirira neza. Ibyo utarabyishyira muri wowe, utarabyimashingamo, utarabyikomezamo, ndahamya nashidikanya ko ntabwo nabyo byagira gute byakunda. Banza utera intambwe, wumve ko ushoboye, wumve ko ufite imbaraga, wumve ko Yesu ari umutabazi w'ibihe byose, wumve ko Imana nta kinanira, wumve ko nta hanyuma yazera imbere y'Imana, wumve ko ibyo byanyazwe byagaruka. Nje kukubwira ngo gira icyizere, gira icyifuzo, komera usenge. Yesu kuva yiyumvishemo ko akwiriye kunyura mu byawe, akwiriye kunyura mu nzozi zawe, akwiriye kunyura mu muryango wawe, nta kabuza azahanyura, kandi nahanyura azakora ibifatika. Gira icyo cyifuzo, wumve ko ushoboye, wumve ko yabikemura, wumve ko yabikora, nawe Imana izakugirira neza. Reka dusenge Imana. Wumve wowe ko Yesu yiyumvishemo ntawayimushyizemo, ubwo yabyiyumvishemo ntawayimushyizemo, arakora ibyo yagambiriye gukora. Tugiye gusenga n'Imana, Imana y'amahoro, Imana ishoboye, Imana ifite imbaraga. Haleluya. Imana yabanye na Saduraka na Meshake na Abedenego mu itanura ry'umuriro. Imana ifite imbaraga, Imana iturinda, Imana ishoboye byose, Imana yita kugusega ko atagira shinge na rugero. Imana uri se w'imfubyi, ukaba umugabo w'abapfakazi. Ubwo wiyumvishemo rero kuko ukwiriye kunyura i Samariya, uko wabyumvishemo mwabyabihumbi, uhereye n'uyu munsi niwiyumvemo yuko ukwiriye kunyura mu miryango y'abagukeneye, niwiyumvemo yuko ukwiriye kunyura mu byifuzo by'abagushaka. Atayasibo vansemenias, ndaguhamagaye, iyerekane, igaragaze kuko ufite imbaraga, ngufitiye icyizere. Ntabwo ari ubwa mbere wakora, ntabwo ari ubwa mbere warema. Wiyumvishemo kuranyura mu byanjye, uhageze birakunda cyangwa se biremera. Ngayumvemo kukwiriye kunyura mu miryango y'abanteze amatwi, y'abateze amatwi iri jambo. Komeza uganze muri byose, uburinzi bw'Imana bukomeze kutugaragaraho, mu izina rya Yesu, amen.